cyerekeranye maye nka rero no butegetse cyangwa ubuyobozi no butegetse bw'imari umutegetse n'imari ubutegetse n'imari utegetse n'imari ari uje neza uziko yaje kureba ikintu bita ipinda cye arekura ahantu kijya izina ndumva ndyibutse muri yellow paper rwa rupapuro rw'umuhondo ndumva narigeze kuribonaho rwose yavuze ati bije isohoka ijya muri ikipe reka njye kureba ahantu mbona ishize niko bimeze rero bagomba kwigaragaza imbere ya fande cyangwa akabakata niba nanga nimumwereka ibintu byo kureba muri sudire ubutaha azayigabanya ntacyo tanga ntacyo nabonye ariko nagenda avuga ati umuntu bita Rayon Sports arakubiswe hano aragenda avuga ati noneho ubutaha nzayongera ushaka ati ikipe nimuyongeze rwose munaryamye hasi hano yabivuze usana bararyamye byananiranye uko n'ubundi mukanya gatoya cyane yari yavunitse arongera barahatiriza asubiramo yabivuze Ozem Toto Kabarondo boy umurayo rero nahangaha arangirije ikipe cyane mace birimo ibintu birimo ibikoresho byinshi abantu baragagaye neza mu bihe bikurikirana niba iyabivuze avuyemo hakavamo ntware yo vote ubwo umutwe wose wa polisi rosa nkaho rwose bawuci kabisa urumva ubwo mukanya arajyamo ndayishimiye Antoine Dominique byanga yuko n'ugomba gusimbura uyo yabivuze wose Oze bibaye ngombwa ko bamushyira ku ngobyi hariya kuri Brancard baramusohora rwose se batanze igipasi y'igitego kimwe rukumbi cyabonetse muri uyu mukino kaba rero ari uko bimeze urebye rwose iminota mirongo ine nine ikaba imaze kugwamo akari uko bimeze sizo mpira inyuma gatoya cyane attention les gars, passe Blaise. Attention, tu me passe quoi, Mujana, ma fidèle. Attention, les gars, tu rêves. Passe. Mambote. Sindi no kumu wana chan, nugo si mo fan, dimgen guo. Tu me passe, les gars, Blaise. Agatu mu chugan sport bahanana neza. Passe, mambote. Assis. Tu me passe quoi, Mujana, ma. Ratini mu pira, urenga no kuren gurua. Na equipe. Ya, Rayon Sport ukurani gumo soze. Aragaruka. Aragaruka sanga ariko ibintu ni ibintu byo guhatiriza baravuze batigendo hagarare umukinnyi niba kweretse ibimenyetso inshuro ebyiri akubwira yuko atarimo kujyana n'umukino cyangwa se asa nkaho yagize ibibazo ugomba kumukuramo ugashyiramo abandi bakinnyi ibi rero ni uguhatiriza ugasa nkaho ukirisha abakinnyi bawe batuzuye kabisa kandi ufite abandi basore kuri bench cyane atasore ka turebe Jean Vital Rurega amasubizi wa kane Samuel Okunde yongeye iminota ine umupira kwa Samuel yindura umupira imbere zamu ariko musomara aratabara byari bikomeye imbere zamu rya polisi arabacenganira ushwayeme acomeka pase kandagira umuntu ikirenge hariya kufura ikipe ya polisi hano bacaze aho bita ni ushwayeme atanga avantage ariko barongera bashyira hasi Savio musi basubira kuri avantage yari yatanze cyane kabisa ko franchi pa polisi rero iminota ine bongeye kugira ngo igice cya mbere cy'umukino kize kuba kirangira gonga n'umutwe neza cyane mujyanama mpira ugaruka kwa Blaise n'ishimwe Blaise cebeka pase neza cyane kwa Mambo Sugira atasa umupira barawirengereza bareyo rwose urabona ko batari tayari sinzi ibintu barimo urabona ko rwose byabayobeye pepe Ese cyambere mu byukuri byanze ntago imipira irimo gushika imbere dore ngo ubone kufura ikipe ya polisi kabisa kufura ikipe ya polisi ari ikosa rikorewe Hermana Marte Fabrice ariko Rayon Sports obitaga ibukasa agomba kongera agahindura amatekinike bakaso tafite mutatu nagere Gilbert ibibazo bikomeye naho yari amabuye kabisa ariko hano agomba kwereka yuko ari umutoza burya utsinda ikipe nka polisi udafite abo bakinnyi niba ubwo abantu bakwemera bakavuga bati kontorora ikwiye ikipe urayikwiye afe byihorere nibyo kora remplacement tactique kareka nta tactique utsinda ikipe nka polisi ibyo kuvuga ngo urabura mutatu urabura Gilbert tsinda nyine ukomveka bavuga bati sugira arabutwaye imbere zo bamuvira indi mwe penalty ya Rayon Sports penalty ya Rayon Sports sugira arawubashota
umupira barawukora mu rubuga rwa Mahina umusifuzi muza mangaro risa patience ati ni muterekana muri penalty ikarita y'umundo ikarita y'umundo ihawe yabivuze oze kubera amagambo menshi arimo kubwira Lurisa njyewe ari cyane mu kavu ya kisere ntabwo nabashe kureba neza koko niba noze se noze ndabona 21 uziture ngo uyu uhagaze yambaye 22 ni farere ni farere ndebere umuntu wa 21 niba atari ni farere ibyo byose ndubaye farere katurebe neza abwira abakinnyi ati namwe mutaza kurenga umurongo ntarasifura penalty igiye guterwa na Luvumbu Luvumbu Ertien Zinga Luvumbu atitero Zinga Luvumbu Habarurema Gahunga Ryamepfo Umupira Luvumbu Ushyira Ruguru Terekamo Igitego Cya Rayon Sports Ertien Zinga Luvumbu Kimwe Rayon Sports Kimwe Paris FC Kimwe Sibomana Patrick Popi Kimwe Igica Cyambara Cy'umukino Kirangira Igica Cyambara Cy'umukino kirangira mu byukuri kuri stade mpuzamahanga ya Bugesera ninde uza kwegukana amanota atatu mu byukuri ninde uza kwegukana amanota atatu ku ruhande rw'ikipe ya Police FC n'ikipe ya Rayon Sports tubibutse ko umukino wabanje ku isaha y'isaa sita ikipe ya Peri yaje gutsinda ibitego bitatu itsinda ikipe ya Bugesera ibitego bitatu ku busa mu byukuri ibitego byatsinzwe na Manishimwe Djabel ndetse na Byiringiro Rage bose baje kwitwara neza cyane rero kuri uyu mukino batsinze mu ikipe ya Bugesera ibitego bitatu ku busa mu by'ukuri ndetse na kufure yaje guterwa na Ombarenga Fitina uyu nawe akaba amaze gutera kufure ya gatatu muri iyi season akaba ari umwe muri ba myugariro batsinze kufure nyinshi muri iyi season ahangaranga rero turi kumwe kandi na mugenzi wacu Rigani Rugaju tujye ko tuganira muri iki gice cya mbere tubagezaho kandi na statistike ziranze igice cya mbere mu by'ukuri ari naho kandi tuzakunyarukira ku bindi bibuga tukababwira Resilita uburyo zifasha bagenzi bacu bakaba baherereye kuri ibyo bibuga ribuze kugenda batubwira uburyo bimeze ku butumwa bugufi Rugaju Rigani rero kanongera gusuhuze mwifurize umunsi mwiza yego urakoze cyane Ruvuyanga